Turbenya bajije ni byo kuko umukinyo sha kugira sacrifice y'igihugu ariko nanayigira hari amafaranga gabaye kuri polemiki yabaye ejo bundi kuri ona nani ho byaherinda bavuga ibintu by'amadolari naho byaherinda kenshi no mu gihugu ariko sibyo icyo tukubwira nuko mu mategeko biremewe itegeko irabyemera biremewe kuko hari muri basketball na tirazio tugende mu musinya ka 16 muri football yo nayo ikipe yakinye igihugu ku myaka runaka wemere kuba baza ugakirya imbere y'igihugu igihe bakwifuje bakabona ufite ubushobozi icyo gihe hari inzira bicamo iyo abatekinisiye b'uwo mukino basabwe agasanga ko mukino akeneye kuza gukina igiti gihugu hari ibyo asabwa kugira abone ibyo byangombwa iyo abyujuje nta kibazo kirimo asabye amafaranga amafaranga yasabye nta giciro kiriho cyo kuvuga ngo kuza gukina igiti gihugu uri umunyamahanga n'amafaranga angana atya ayo mafaranga ntabwo ni discretion yenda yiwe nabo yavuganye nabo ariko nta giciro kiriho ashobora kuba kukubwira federasiyo cyangwa umutoza niza kugufasha wenda uzangemera iki ibyo cyangwa umu agent we akaza akabivuga ariko ni discretion yiwe na n'umu agent we nawe yaje kubivuga ntabwo nta giciro gihari ngo igihugu wa 2023 nta giciro gihari nta gihari murabibona muri basket baraza bagakina akabanda tirari bishyurwa angahe na amafaranga uzabona yitwa ngo yishyuye umukinnyi Oya. Ibyo ni ukuri. Hari agenti we, hari na negosiyasiyo kurana nawe yaje gufasha. Ibyo ntago biza witangazamakuru. Wenda ashobora kuzabikubwira uko byamugendekeye. Hashobora kuza akanafasha no kubona. Ubusaga yere medi nta kintu. Yabonye ubwenegihugu. Yes, ni nk'uko na Kami Keniga sana yabonye ubwenegihugu. Ariko namaze imyaka 15 adusavinga. Nta mafaranga uvuga ngo yahawe mu kumwe mu kubigira. Ibyo byose ashobora kuvuga ati nta kite yuna kini. Reka nageze ntabwo umusanzu wangaha. Akaba yes. Mbisubiremo neza Ruben. Nta giciro kiriho u Rwanda rujya kugura imikino y'amanyamahanga. Kugira ukiri kite y'igihugu hari procedure bicamo. Iyo uzujuje wahaki. Kuko ushobora kuza uri umuhanga ntuzuze izo kondisiyo ntuyigemo ariko hari n'ibyo usabwa hari agenti wawe hari negosiyasiyo abantu bashaka kugira ibyo bakenera byose ishyurwa na minisiteri ibyo Gerva avuze nta giciro gihari cyo kuvuga ngo umukinnyi runaka azaza gukina ikipe y'igihugu no kugira ngo tumenye ko ikipe y'igihugu uwo muntu azakina ikipe y'igihugu nk'uko Gerva abivuze ni kuri disikiresiyo ye n'umu agenti we na federasiyo nta gitangaza ko federasiyo ishobora kumwishyurira nta n'igitangaza ko federasiyo mu mafaranga isaba minisiteri ishobora kuvuga ngo dufitemo abakinnyi banaba ariko ntabwo wavuga ngo minisiteri nta formula ihari yo kuvuga ngo minisiteri irishyura kuko ntago minisiteri iba direct ivugana directement n'umukinnyi